Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabashuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero, agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu kagenewe gusomwa n'abana batangira kwiga gusoma, biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Kitwa Agakapu ka Ganza. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019, inkuru yanditswe na Cyusa Murindwa Salomo. Yari afite imyaka 13, yiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye. Ngiye kubasomera rero kandi mukurikire. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, kandi nindangiza gusoma noneho muramfasha dusomere hamwe. Mu gihe tuba turimo gusoma agatabo, ndakubaza ibibazo numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Ganza ni umwana ukunda kwiga. Akurikira amasomo neza mu ishuri. Ariko iyo avuye ku ishuri ararangara, ibyo bigatuma ataha atinze. Umunsi umwe yasanze abana bakina, arahagarara amara umwanya abitegereza, abasaba ko yakina nabo baramwemerera, arambika agakapu hasi atangira gukina. Ngaho subiza, twasomye ngo ni iki gituma Ganza agera mu rugo akererewe? Ni uko iyo avuye ku ishuri arangara. Twasomye ngo ariko iyo avuye ku ishuri ararangara. Ibyo bigatuma ataha atinze. Noneho dukomeze dusome. Barangije gukina, ashaka agakapu karakabura. Yicara hasi atangira kurira. Bagenzi be bamufasha kugashaka, bashakira ahakikije ikibuga hose barakabura. Muri ako kanya hatunguka Sugira. Arabegera, abaza Ganza ikimuriza. Nanone reka nkubaze, kuki Ganza yariraga? Ni uko yari yabuze agakapu ke. Twasomye ngo barangije gukina, ashaka agakapu karakabura, yicara hasi atangira kurira. Reka nanone dukomeze dusome. Bamubwira ko Ganza yabuze agakapu ke. Ganza yongera ko karimo ibikoresho by'ishuri. Sugira ababwira ko yabonye Gatete agafite. Ganza amusaba kujya kumwereka iwabo. Bageze iwabo wa Gatete bahasanga nyina, bamubwira ko Gatete yatwaye agakapu ka Ganza. Nyina wa Gatete aramuhamagara, amubajije, Gatete arabyemera arakazana. Nanone reka nkubaze, ninde wabonye Gatete afite agakapu ka Ganza? Urakoze cyane, ni Sugira. Twasomye ngo Sugira ababwira ko yabonye Gatete agafite. Nanone dukomeze dusome. Asaba imbabazi nyina na Ganza, Abizeza ko atazongera gutwara iby'abandi. Ganza arataha, agera iwabo yatinze cyane. Asanga ababyeyi be bahangayitse, abasobanurira icyamutindije. Nuko ababyeyi be baramwihanangiriza, bamubuza kuzongera gukinira mu nzira, abasaba imbabazi, abizeza ko atazongera. Nanone reka nkubaze, ese wakina uva ku ishuri ujya mu rugo? Kubera iki? Urakoze cyane. Oya, twasomye ngo gukina uri mu nzira uva ku ishuri utaha mu rugo byagukurura ibibazo byinshi bitandukanye. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara. Kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, si byo? Reka dusubire ku rupapuro rwa mbere. Agakapu ka Ganza. Ganza ni umwana ukunda kwiga. Akurikira amasomo neza ku ishuri. Ariko iyo avuye ku ishuri ararangara, ibyo bigatuma ataha atinze. Umunsi umwe yasanze abana bakina. Arahagarara amara umwanya abitegereza, abasaba ko yakina nabo baramwemerera, arambika agakapu hasi atangira gukina. Barangije gukina ashaka agakapu karakabura, yicara hasi atangira kurira. Bagenzi be bamufasha kugashaka, bashakira ahakikije ikibuga kose barakabura. Muri ako kanya hatunguka Sugira, arabegera abaza Ganza ikimuriza, bamubwira ko Ganza yabuze agakapu ke. Ganza yongeraho ko kari karimo ibikoresho by'ishuri. Sugira ababwira ko yabonye Gatete agafite. Ganza amusaba kujya kumwereka iwabo. Bageze iwabo wa Gatete bahasanga nyina. Bamubwira ko Gatete yatwaye agakapu ka Ganza. Nyina wa Gatete aramuhamagara, amubajije Gatete arabyemera arakazana. Asaba imbabazi nyina na Ganza, abizeza ko atazongera gutwara iby'abandi. Ganza arataha, agera iwabo yatinze cyane. Asanga ababyeyi be bahangayitse, abasobanurira icyamutindije. Nuko ababyeyi be baramwihanangiriza, bamubuza kongera gukinira mu nzira, abasaba imbabazi, abizeza ko atazongera. Wakoze gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Tekereza umuntu wakunze muri iyi nkuru, hanyuma ufate agapapuro umushushanyeho, nurangiza wereke abo mubana mu rugo. Wakoze cyane gusoma agatabo, maze ujye usoma buri munsi, uri umwana mwiza.